Sha, dore burushete kabisa. Noneho sasa rero, sha, turanahumura neza. Sha, ndakora. Reka nakosora. Tugiye kwerekana zikora. Ngo ni mujye turebe noneho sasa. Twagiye. Muri iyo igabanya bashiritse cyane. Aho mutogeza, ngiye kurya burusheti 10 uri kuri burusheti. Hano burushete hariho kabiri, kane, gatandatu, umunani. Anakonda asigaye igeze kuri gatatu, kuri kane. Reka turebe, bose baranganya gatatu gatatu. Reka turebe mu rundi rw'umunyarwanda ngo bimeze bite sha. Cyane, ariko nubwo mwaba Oyaterura isafuriya, reka ntumene, ntabwo ari ubu. Nagutunze n'abantu bose babibona. Uri cyahajya je iba yaheze, iba yaheze. Ubwo tari kugenda. Urabona ko ibintu birakomeye, ariko aratsinze, ariko Anakonda ahise avuga ati Kuri matabaro. "Tsindwa ndi mu gihugu cyanjye." None dore yahise afata burushete arazirukankana iwabo. Kuri yo matabaro. Urumva twatemerewe mu gihe twagiye muri karitsiye Kamenge. Rero ni nko mu gace cyangwa se ni ku Nyamirambo, urabona ahantu baba bahagaze. Ahubwo hari andi ahabona burusheti. Twara tukabona burushete wani. Burusheti hano ku muhanda ziba zihari nyinshi, ndabona ari sawa cyane, ndabishimye. Kabisa. Gusa naje mu bintu byinshi, hari umusore wa hano witwa Anaconda. Naje ari we kugira ngo uhangane nawe. Ejo bundi twahuriye Tanganyika, wowe ndashaka gukomera iwanyu, ndashaka bajya bavuga ngo ngiyo kuri babishonda umukara, ariko ntabwo ariko bimeze. Ahubwo se nyine. Ndashaka kuruda umwana, ndashaka gukunda iwawe. Aho ikintu gitangaje nyine kuri surprise, ariko nyine ntujye uze nyine kugakifanya umwana muto ya nakunze no kuba nyine ahantu yicara mu butaka turi arakwicara. Urasomewe. Mwiriwe neza. Ese ko batadusubiza? N'amata ni gusa. Oh, uriya Abanyarwanda ni angahe? Okay, uriya Abanyarwanda ni Burushete zirasa neza kabisa. Niwe mucoma wa hano? Barabuze kubona. Bose batinye, bahunze, niba batinya kamera. We nibyo byiza, reka. Cyane. Reka turebe musaza. Sema mutima. Mutima. Yaje. Ni akazi kawe. Kuguhuta. Umva reka ndakwereka ikintu. Fata uyu mubiri wawe. Uca ufata n'uyu mubiri w'uyu muryango. Nicyo kimwe. Nicyo kimwe, nicyo kimwe. Nicyo bita biceps. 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 Ayibonye. Biceps. Biceps. Yereka abakozi ba Quality Vision. Yereka abakozi ba Quality Vision baza kuturebera nyine. Umuntu wese munini. Ariko arabereka ibitari. Oya, ngo nabereke turebe. Muri comment. Aho dutandukaniye ni hano. Je ndi umumotari. Abamotari. Ndabizi. Abantu b'umunsi. Nituza rya cyane mu modoka. Hanyuma je ndi heavyweight. Teta heavyweight. Tujye mu biro. Tujye guterura ibiro. Ni nko kuzimya. Uyu mujyama. Mujyama ndanza. Ibiro umva. Ibiro noterura. Cyangwa ari uri kwikanga. Nturabe ngo nuko ufite umubiri ungana. Ahubwo uri kwikanga kuko uri wani. Oya. Baramubwiye ngo amurusha kurya burushete hano. Byose. Eka. Basiza. Ahubwo ngo bashira burushete. Bari basi uzara turebe ko. Uzara. Ashaka duhega makuri. Hose mu mwana bro. Nibaziza. Ese kuki wayitwa? Sanga tukuzoe style. Bayita kawe. Ahubwo abasitari bo mu Burundi kuki mukunda kwicarana cyane? Ndakwiye. Yego. Wow. Mtu wanjye anga namwe naje kumubaza usanga Ya nese kubasha hano si umushuti wawe saje kumusura. Kuri inshuti ranga. Ntabwo je turi. Sibifura kuri inshuti. Ahubwo ariko turabanza. Ubwo nyine muri make ntabwo we na Simbi kuri inshuti. Inshuti zikuri. Ndese ubwo reka nkubaze wamubwiye wavuze ngo wamurusha iki byose ahantu hose sikura. Ibintu byose nomurusha. We nawubwiye no mukwitsi. Namukosoreye rutabe. Urabona uyu niwe aje asimu. Uyu ni umunyarwanda. Ya, umunyarwanda. Ni umunyarwanda. Ya. Hari ndamuzi. Ntabwo ari umuzi. Bro, bro, nunyice. Nta Mungu. Nta Mungu. Nunyice bro. Nawe Jahasi mwari. Nangu nterura. Go. We ni ukuri hot sport. Oya. Wabonye sport? Ruba rugiye kuri uyu nawe. Sport. Jyangu na sport ku bantu. Utekana. Aterura. Aterura. Kubera we nto mutima. Uyu namujyanye icyuma icyo bita kakuma baterura gutya kandi. Ariteri. Kana gakora triceps cyangwa biceps. Ntabwo je ndi petit poids. Wowe uri petit poids. Nta n'umunsi. Nta n'umunsi. Tayari. Nta n'umunsi. Guterura. Kubera inziga nkubite hasi. Inzigo y'iki? Hasi. Ariko uyu tipa z'ubwenge. Inzigo mu kirundi mu kinyarwanda ni iki? Ni beef. Beef se ngiye mfitanye beef nawe. Iriho. Njye nta beef mfitanye. None uri kumwiga. Ahubwo ndashaka kubanza kukwereka isomo. Isomo. Hahandi uzajya utambuka no mu bantu ukagenda gutya. Ngenda wirukanka ubebera. Kubera wewe. Cyane. Uri umwana. Uri umwana. Ni umwana koko. Nturubona uyu ni umugabo. Ni umugabo. Ese yereka etese. Ese ngito. Akagabo kavuga ngo ndi umwana. Kirayishire. Ayayay. Yewe we. Shasi yakwica, yakwica. Dore triceps wayibonye. Iyi si yo. Yakwica, yakwica. Iyi ntabwo ari triceps. Nawe yatinye bari bamuciye. Oya, tekana, tuko oya, tekana, tekana. Uko sunika. Ntabwo Uko sunika. kuhinda. Ugere seri wowe. Ugere seri. Tekana. Ugere seri. Ugere seri. Ntabwo tukabona. Seri. Ariko ibintu nk'ibyo, man. Reka tureke rwose pe, atureke rwose. Mana we, ibi byose biranameretse hano, Mana nyagasani. Fata akanya kataza kumereka ndi ego. Akunze abafanitsi b'ico njye murabizi nikundira icyo kunywa, ntabwo nakubitanye Nakubwira kimereka. umwana, ibyo mushaka byose ni umwana. Wenda wazanye hano kubera iki? Oya, si imitwe turi guteka. Oya, oya, reka kwanza ndakubaza. Anaconda urazi icyo ari cyo? Ndakuzi. Oya, anaconda icyo gisigura. Ndacyumva. Igiki. Inzoka. Inzoka ya mbere ikaze ku isi nzima. Uyu ni inzoka Wowe ya mbere ntabwo uri ikaze. inzoka ahubwo uri Kandi umunyarugozi. ntabwo ntabwo ari nini cyane. Wowe uri umunyarugozi. Ntabwo ari nini cyane. Niko Kandi uri igi wowe. Okay, reka mubyerekane kuri burushete turebe. Byose nta kibazo mfite. Okay, kameramani ayihangana twerekeza kamera ara kucyokezo kuko turebe niba koko anaconda y'u Burundi mu bintu byose kuko niba arusha iwacu. Uyu ni umwana. Kuja kurya mu Rwanda Ni nakwemeye. umwana. Katujyane turebe. Zanahiye we. Baziko kurya ngo birenze. Abakunzi ba politiki bishoboka tujya kureba Umurundi n'Umunyarwanda murinde mubatsinda bajya bavuga ngo mubatse amaboko n'inuza, ariko reka turebe niba ari iby'ikora ubwo buruta bamaze noneho. Inyama zabonetse. Niba bita guteka burusheti no mu Rwanda niho tuzita simifu sha dore burushete kabisa. Noneho sasa rero sha turanahumura neza. Reka nakosore. Tugiye kwerekana zikora. Ego ni mujye turebe noneho sasa. Twagiye. Sha burushete ivuye ku muriro. Reka turebe sasa. Imeze ite simi? Ndumva iryoshye. Anaconda arazimenyera nako imeze ite? Iri cool. Gukora ari gukora umushwi wawe. Iwacu byose Umutogeza. Ngiye kurya burusheti 10. Uri kuri burusheti. Hano kucyokezo hariho kabiri, kane, gatandatu, umunani. Anaconda asigaye igeze kuri gatatu kuri kane. Reka turebe. Bose baranganya gatatu gatatu. Reka turebe Umurundi n'Umunyarwanda ngo bimeze bite sha. Caranya ariko nubwo mwaba mana. Gakomeze. Ebo. Uratera. Bajyaniranye byose. Oyaterura isafuriya. Reka ntumene. Odebe. Atsinda aracyakanje. Ziratsigiye Odebe. Oya, none uyu niba yaheze, oya, uyu niba yaheze kera aracyajya. Jewe niba yaheze Ko wamuhaye. Oya, ariko wabonye ko ari kumutsinda. Oya, aramutsinze. Oya, aracyakanje none uyu mwanya ariko uracyajya. Je iba yaheze, Oya, ariko anakonda. iba yaheze. Ntabwo yaheze. Ndabona bitoroshye ko turi kwicara Imana. Anako ko kurazijyana kushaka ko Makosa ari kugenda. Murabibona ko ibintu birakomeye, ariko aratsinze, ariko Anaconda ahise avuga ati Kuri matabaro. Mu gihugu cyanjye none dore yahise afata bushete arazirukanka. Kuri yo matabaro. Ya Anako uwo kujyanye kwe Yayura. Biragaragara ko nyine umunyarwanda atsinze ubundi ahise asura nyine ahita afata bushete arazitwara, ariko nyine nta kundi turi mu gihugu cyabo ntacyo twarenzaho. Bamugezaho rero nakagaruka ni Fani TV Show, mukore subscribe, share na comment nyinshi, nanjye mundi kuri kabohe kanjye. Ciao ciao. Mwah.